Koko, imbasimire wenene Isibo TV babu nawe n'inyumweshi Brenda. Rero impamvu nge nahisemo kuririmba ururimi rwo kunkomba aho mvuka mu bigeze he wa mushinga wo kutworohereza. Wa mushinga wo korohereza abanyamakuru ibi nabivuze mvuga ni ngewe nk'umuyobozi wa Marshall yo Estate ndo umuntu waciye muri entertainment abanyamakuru imvune zabo ndazizi abahanzi. Uhita mukavuga uti twenge nka babu cyangwa nka deco so mugiye gukinara ya guha wowe nutagatamo uyamuhe cyangwa sa kubaza ikibazo nkubaza ikibazo n'ugisubiza ayo wanari nkuriye mbenda yahombye yego urahitamo iki n'utundu tano hari n'ikindi kintu cyari cyaradutse mu kirwa mvukamo aho umuntu yakiraga cyangwa yagiye yatungaga amafaranga avuka ku nkombo yagera hano Kigali wa mubaza tuvuka hita imvuki kamembe don't choose live bamwita Marshall Ujeko abenshi bamuzi bamumenye cyane ubwo company cyangwa societe yateraga inkunga ya GoPondat mu gitaramo cyo kumurika album ye ndetse n'ibindi bibazo byagiye bizamo hagati yaho no bamumenye ariko ubundi nabandi bamuzi nk'umuhanzi kandi udasanzwe kari mu studio za Isibo TV. Koko imbasimire wenene Isibo TV babu nawe n'inyumweshi Brenda. DJ Mu. My friend ariko turaziranye DJ Mu. Turaziranye. Nambare uriya wiyambare kerema wowe umwira kwa. So mbasimire mweshi abanyarwanda ha muri mbasima wenene nyono nyiri kwa Marshall Ujeko muhanzi wo mu kicugo cyo Rwanda. Byo mu yariko mu karere ka Rusizi wenene umucize mbace nkombo abatumva ururimi turwita amahavu abanyarwanda mwese ndabasuhuje babu ndabasuhuje Brenda DJ Mu Isibo TV mwese ndabasuhuje abanyarwanda ho muri munce zitandukanye z'igihugu ndabasuhuje nitwa Marshall Ujeko eh buretse banza umbwire nshaka kugira ngo abanyarwanda basuhuje mu mahavu navuga ngo iki abanyarwanda mweshi imbala musize abanyarwanda mweshi imbala musize ushatse wakongeraho enyanya enyanya nete enyanya ubwo bwo eh enya DJ Mu enyanya enyanya ubwo nishye ni hejuru cyane nge enyanya cyane enyanya ndumbwiye misembye bagirwa ngabanyarwanda ki abanyarwanda mweshi imbala musize buye nene baramusize babu mweshi imbala abanyarwanda mweshi mwese imbala musize ndabasoza abanyarwanda mweshi imbala musize aho mise byumva amahavu bakita amahavu amahavu muri mu Rwanda kirwa cyangombo mu gihugu cy'u Rwanda Brenda okay ngakongomba kujya kugira ngo nturize abanyarwanda bose kubara mukije twumve mu mahavu abanyarwanda mweshi imbala musize bwene abanyarwanda mweshi Mbalamusize bwenene cyangwa simpaza tukavuga mwalegerere mwalegerere abanyarwanda mwe mwaligerere abanyarwanda mweshi mwalegerere mwashimye enyanya uyu munsi turicara twige hari abantu benshi bazi yuko ngo mu Rwanda ngo dufite ururimi rumwe wenda turuhuriyeho nabo ngo bavuga urwo bashobora kumva runo tuvuga ariko hari n'izindi ndimi tuba tutazi nk'ejo wundi his excellency yakwiyamaza mu karere ka Gicumbi bumvije ko byavuze the dance dances abo ajya no kwiyamaza Rusizi ne yavuze inyanya abumbo mweshi mwa legerere kandi yanatwemere ko agiye kwiga ururimi bona rwo ni rumwe mu ndimi zikoreshwa mu Rwanda ariko ruvugwa n'abantu benshi amahavu byakugora kumva umuntu w'umunyarwanda wabaye muri Congo utayazi nko muri miliyoni 10 na zingahe dufite nibura abantu bagera kuri miliyoni 6 bumva amahavu amahavu rero ngena miliyoni imwe n'igice bashobora kuyavuga no kuyakoresha ubwo niyo mibare nari ngiye kukubaza ariko uhise uyivuga ahubwo ndumva ari abantu benshi cyane hanyuma wongereho abakongomani kuko abakongomani bafite ururimi rujya kumera nk'amahavu rwitwa amashi amashina yitwa abanyarwanda amahavu ni nk'ikinyarwanda n'ikirundi uva ko wongereho abakongomani bumva amahavu bashobora kugera almost muri miliyoni 10 izo ndimo urwo rurimo urumva ko rufite abantu benshi uragerageza wegereza mikoro urwo rurimo urumva ko rukoreshwa n'abantu benshi cyane ubundi buriya ikirwa cya nkombo gituwe n'abantu bangana gute ikirwa cya nkombo kugera uyu munsi gituwe n'abantu bagera mu 2025 basaga 2025 ariko abenshi biganjemo urubyiruko gusa hake nkombo itandukanye na wawe nkombo na wawa nta naho bihuriye kuko ubundi wawa ubuciye hariya za Karongi muri zonce
mu gihe nkombo ubugaruka hano satira Bukavu abazi Rusizi Kamembe niho nkombo iherereye ubundi iwawa ni kure cyane uburenze Nyamasheke ugana za Karongi none subwo hari umuntu utuye Rusizi ushobora kuvuga uti ngiye kwimuka ati ngiye kwimuka ngiye kwiturira ku nkombo ubundi byari bitarabaho ahubwo abo ku nkombo nibo bimukaga bajya Kamembe ariko ubu turi kubishyira muri inverse abantu bagiye gutangira bave Kamembe Kigali bagiye gutura ku nkombo kubera iki ibyo bintu tubiriho ngiyewe nabandi dufatikanyije baharanira cyangwa se bazi neza gaciro k'ikirwa ubundi mu bantu babaye burayi benshi cyangwa se abantu baziterambere imiji myinshi ibikora ku mazi so nkombo rero kuba ari kirwa kiri mu mazi hagati birumvikana ko abantu bagombye kugenda bagatura hariya ikintu cyo cyonyine cyari kibazo cyangwa imbogamizi n'ibikorwa remezo ariko niyo handi tuvuga ngo muri leta y'umwe nta kidashoboka ubu nkombo bafite amashanyarazi bafite amazi meza imihanda ubu n'amamodoka twatangiye gusunika gake gake tuyagezayo mu minsi ya vuba biraba bimeze neza n'amato urabona nk'iyo ugeze kuri Miami Beach iyo bavuze ngo twakoze show y'amato abantu babaye hanze murabyinjoyinga ubundi iyo habaye competition nk'uko bavuga ngo amamodoka yakoze amarushanwa amarushanwa y'amato aba ari ibintu bira amazing cyane iza amarushanwa y'amataraba n'abantu ejo bundi bari bahari muri campaign inkombo twamamaza twakoze amarushanwa y'amato abasore bagashya barushanwa ubona ari ibintu byiza cyane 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 na klima yo ku mazi ni klima nziza ariko hakazaho n'umwihariko w'umuco w'abantu bo ku nkombo n'abantu bakundana n'abantu basabana n'abantu bakora cyane n'ikirwa kirimo amafaranga by the way nkombo se aramaze ari kugurishwa Mashari yo isite turumva atavuze ngo babirimo aramaze hari yo kugurishwa cyangwa ibibanza we incoko za hano twaje mu muziki turi muri muziki imihanda arabaye neza ndavuga nkombo Mashari yo isite nyine ntabwo yabura ari atafite ibibanza byiza cyane mfite access y'amazi amazu nayo arahari ariko ari loko y'abantu bagurisha ushobora kuvugurura ariko ibyiza kubera ko tugiye guhanga umujyi mwiza hari akora ku biyaga bya Kivu ikiza no kwagura ikibanza ukibakira noneho Mashari yo estate bafite ukuntu uduherukana batubwira ko agiye kuzajya aherereza ikibanza umunyamakuru mu buryo bworoheje ahubwo ubwo ngengeze ikibazo kimwe ku mwaka ugurisha nk'ibibanza bingahe nka kumpombo wenda nkombo bukubera ko aribwo tugitangira ubu actually ubu tumaze kugira aba subscribers 58 ufate twakoze project introduction yayo turo twakira aba subscribers abantu bemera kuza gutura ku nkombo kugira ngo tubashakire ibibanza ariko uyu munsi tumaze kwakira abantu bagera muri 12 bamaze kwishyura ibibanza ara ku nkombo nabandi tubabwira ko ari ikaze ubundi sinumva no mu bihugu nyine bibi twavugaga ibihugu byateye imbere abantu mwagiye mutembera murabize iyo umuntu amaze gutera imbere ahunga umujyi cyane ukagenda hariya abana bawe bahumeka uro bisambaza ukazirya wirobera amafi ukayarya witekera ubugari ibintu byose biri hariya biri na tirera turibaza ko nabandi na babu nawe uri uraza kuza ubwo niyo mpamvu nari nkomboje ku banyamakuru mubigeze he wa mushinga wo kutworohereza wa mushinga wo korohereza abanyamakuru ibi nabivuze mvuga ni yewe nk'umuyobozi wa Mashari yo estate ndi umuntu waciye muri entertainment abanyamakuru imvune zabo ndazizi abahanzi avuga nti rero ijya kurishihera ku rugo ubwo nanjye ari umwuga wanjye reka dufate abanyamakuru bafate ibibanza muri installment kandi nibura umunyamakuru ku kibanza icyo ari cyo cyose muri Mashari yo estate ahabwe discount nibura y'10%. Ubu rero nanone inyuma yuko tubivuze bamwe bamaze kuza nta mentioning wenda ariko nshobora kuvugamo nka babiri ariko babiri ntuvugemo yago na cika kuko aho ngo wabunye bye cita no umuvugizi wawe ndavugamo nka Janvier ahubwo we dogitere sirumva mwigereranye dogitere yemo nabandi ni benshi bamaze kugira interest muri ibyo bintu ariko nibaza ko nabandi bataraza bakwiye kuba babigiramo ubushake cyane cyane niva no ku banyamakuru ngarukiye ku rubyiruko ubundi urubyiruko benshi bari mu mageto uyu munsi bamazemo imyaka 10 suko batashoboraga kubaka ahubwo hari abantu bababwiye ko ibibanza bihenda kubaka bihenda rero mufite amahirwe kuba mufite umuntu wanyu nkanjye nka Emmanuel uri mu wagize amahirwe yo kuyobora ikampani yitwa Mashari yo estate aho nkubwira ko kugura ikibanza atari inzozi ni nko kugura iPhone twese dutunze ama iPhone Mashari yo estate ni kampani imishobora kuguha ikibanza gifite agaciro nk'aka iPhone
kandi cyemerewe guturamo wakubaka inzu yawe ukabaho neza n'umuryango wawe kandi hafi hano muri Kigali atari kuvuga ngo urabanza ugende hirya kure cyane aho udashobora ku accessinga kuza mu kazi ibyo rero ni ibintu tuba tugomba kubyaza amahirwe n'abahanzi benshi tukiri mu mageto ako mu byukuri tuba dufite ubushobozi bwo kubaka nimvuga ku bibanza ubwo abantu barabyumva ko ibibanza dufite ibigura nka iPhone ariko nitugera mu kubaka noneho dufite product yitwa interlocking bricks muri Marshall Estate twazanye ama machine kuva South Africa yitwa Hydroform dufata itaka tukaripressinga rikavamo itafari rikomeye uko abantu bazi rukarakara ariko ni rukarakara noneho iri modernize kuba ko dufite izo machine zipressinga itafari igitaka ikituzi kikavamo itafari rikomeye cyane kandi burare amatafari umwihariko wayo ntabwo agira humidity yego ikindi babyita ngo ni bulletproof ntabwo ari itafari wajya kwiba umuntu ngo ritobore atarabyumva nabwo ni uvanga inzu ngo bayitoboye yari rukarakara biroro ariko yari interlocking biragoye cyane ko umujura yatobora utaramwumva kuko aba ari ikintu gikomeye cyane yatobore birasakuza kandi biba binamugoye cyane ibi rero nk'abambibwira abajene abadukurikirana bose ko ubundi ukoresheje izi interlocking bricks miliyoni 10 ubushobora kuboneza yo kubamo imeze neza cyane reka da ufite ikibanza miliyoni 10 rwose muri interlocking bricks twagutuza kandi ugatura neza ahubwo tukiri muri ibyo bya real estate nashaka kubaza nyine umuntu by'ubushobozi ubwo ushobora kubona n'abantu bari kugura cyangwa n'abari kugurisha n'abari kugurisha ubwo no kuvuga ngo na barter trade muri ikora nkuhaye telefone wa mikibanza yego ushobora kuzana telefone tukareba agaciro kayo ku isoko tukavunjamo ikibanza Si twagiye ko kwa kumwe twubake tuve mu mageto biroroshye kwa kane Brenda nubura kuri reza uzamenye ibyawe uzamenye ko telefone Brenda nuko kumugurira za itagura ka matushe ariko ni sawa ko telefone nameneka kandi kibanza nako kimeneka yeah sure baranayiba kibanza n'abana abantu bagomba kumenya uyu munsi yo nguze telefone mwihita mwugura urumva mugiye gukinga n'abutse uyu munsi yo nguze telefone tuvuguruye yo iPhone 15 Pro Max hariya mu mugi ku kiranguzo ni miliyoni 1,800,000 uyu munsi yo nyikuye miduka byagorana kugera ngo nyisubize yo basubize miliyoni 1,800,000 niyo nabanyimaranye amasaha 28 ahubwo ni waba usohotse ugatongera ukinjira ubanza bataya utangira kugereka bakubwira utizana miliyoni 1,800,000 ariko ikibanza uyu munsi muri Marshall Estate nka site abantu bamaze iminsi babona tu advertising ku binyamakuru bitandukanye iri gahengeri aho ikibanza tukigurisha miliyoni 2,900,000 abantu nimwumva gahengeri umenye ko hano turi muri studio za Isibo hano Rwandex ndamutse ntaha muri iyo site imodoka nakoresha iminota 15 so ikibanza turiho turakigurisha miliyoni 2,900,000 so icyo kibanza iyo kiguze uyu munsi wakiguze miliyoni 2,900,000 nyuma y'ibyumweru bibiri iyo bibanza bishize muri site kiba kiri kugura miliyoni 3,500,000 bavuga ko babu uyu munsi kiguze miliyoni 2,900,000 ugategereza ibyumweru bibiri byashize 6,800,000 3,500,000 ibyo rero ni ibintu abantu bagomba kumva ko Marshall Estate yaje ari igisubizo cyane cyane ku bajene nibo bantu dukorana cyane kuko twaje guca impaka kabisa hari abantu bavugaga ko gutura ari iby'abantu b'abakapo ariko ubundi gutura ni bya buri munyarwanda wese si no guca impaka gusa mu gutura ni no guca impaka gusa abantu babumva ko umuntu atakora umuziki ngo abe n'umu businessman akore acuruza ariko dufite ingero nyinshi cyane nawe uri imwe muri zo rero kuba ushobora kuba uri umucuruzi ndetse ukanaririmba kandi bikagenda neza ngira ngo ubwo bya Marshall bya Marshall state tubinyuzemo gatoya kubera ko nabyo biba ari byiza kugira ngo tunatezanye imbere n'ubundi twese kugira ngo turaho twagira advertisement itishyuye urumva nibiba ngombwa turaza kugiye mu biganiro no turebe uburyo byazagenda kuko byo byazagenda neza cyane specializing mu mazu ari local cyangwa ari modern du specializing mu mazu ari modern ariko tukibanda kuri affordability bishatse kuvuga iki iyo ubwiye umujene ngo nature mu nzu ya miliyoni 10 urumva nka babu niba ari umunyamakuru hano ku isi ukazajya kumusura mu nzu ya miliyoni 10 ashobora kuvuga uti wasanga ari yanzu yagitwe kimwe imena amazi imena mu baturanyi ariko dufite system dukoresha n'uburyo buri modernize dukoresha inzu ishobora kuba ari ya miliyoni 10 ariko iri moderne cyane ku buryo uyireba ukavuga uti inzu wenda yatwaye nka miliyoni 25 wenda abo tuzajya tuganira tuzatuba sharinga
ibitemwanyaje abo twabikoreye cyangwa se aho twabikoze ko ibintu kuvuga biratworohera ariko gukora bikaba ikibazo niyo mpamvu Marshal Real Estate tujyana n'ibimenyetso bigaragara ni sawa cyane ubwo ngo rero abakeneye bibanza n'ibindi mwagana Marshal Real Estate kuri Instagram bitwa n'undi Marshal Real Estate n'andi yatandukanye ahantu hose ni Marshal Estate ikindi abantu batazi ibi bibanza dutanga ushobora no kwishyura muri installment. Yego. Ushobora kuza ugafata ikibanza cya miliyoni 3 ukavuga uti no mfite ibi 500 andi nzajya nyishyura muri ubu buryo mu gihe cy'amezi 3 byose birashoboka. Aho ni sawa cyane. Twizere mu muziki. Ntari abantu n'ubundi reka bubake banagura ibibanza natwe turimo ni sawa cyane. Buriya kubera iki wahisemo gukora umuziki ariko ukavuga uti reka nkukore mu rurimi n'ubundi rwaharira ku nkombo kandi ikinyarwanda ushobora kukivuga neza 100%. Yego. Ugize neza cyane uyu munsi ndimo nda celebratinga intsinzi abantu bose badashobora kumenya intsinzi iyariyo ariko ni intsinzi y'umugabo nkunda cyane w'umurole model wanjye witwa Dangote. Yego. Dangote na umuntu benshi muzi w'umunya Nigeria navuga ngo numugwiza atunga ku rwego ruri international. Uyu munsi rero yamaze iminsi yari muri race z'ibintu by'ibitoro ababikurikirana ariko ubwo ndimo nda celebratinga niyo mpamvu ubona nari nishimye cyane uko mu role model babiri mfite ku isi ni Paul Kagame na Dangote. Yego. Uba umwe mureberaho muri administration uburyo yitwara comportement undi muri business ko akora amanywa n'ijoro. Abanyarwanda rero abana bato namwe mugomba kugira ba role models ariko mufite icyo mubigiraho gifatika. Rero impamvu nge nahisemo kuririmba ururimi rwo kunkomba aho mvuka nicyo rero navugaga patriotisme. Impamvu nyine mvuze kuri Dangote ni umwe mu bantu bafite patriotisme kuri Afrika no ku gihugu cye. Aho umuntu avuga uti muri billions zirenga ijana ntunze z'amadolari nta mitungo mfite hanze y'igihugu. Nanjye rero niyo mvuga nti nka Marshal Ujeku niba ashaka no kuririmba ikinyarwanda ndakizi icyongereza nakiririmba igifaransa igiswahili ariko why not ntaririmba ururimi rw'iwacu aho navukiye mu kirwa cyanyibarutse kugira ngo nanjye mbe umwe mu bashobora gushyira itafari mu guteza imbere icyo kirwa. Ibyo ari byo byose mu myaka ishize abantu benshi ntabwo bari bazi ikirwa cya Nkombo. Ariko aho nagiye kuririmba indirimbo za Bombore, Umwana Kwira, Ntakazimba, Ngusima Bwenene, Bikongore nakoranye na Jay Polly n'izindi nyinshi. Ubucakira iyo waruvuze ni Bombore. Bombore Bombore. Hamwe n'umwana n'indi Umwana Kwira nakoranye na Mani Martin. Bombore niyo ndirimba abantu bamenyemo. Eh Bombore. Rwose ndiduri nanjye ndireba nkavuga. Hari gihe nshishamo inyuma nkareba video. Eh. Avuga ni buryo umuntu ava kure. Kandi yarakubisiriya ndirimba. Wallahi nari mfite inzara. Ariko nagize amahirwe mpura n'abantu nyine bakunda music ba Popo. Eh. Director w'ishuri rya muzika. Avuga utari ku umuntu naramubonye he can perform. Ngeza Kigali app ndakubita abazungu bajya mu birera amadolari barayapfundura. Ngo natera imbere. Niyo mpamvu rero navuze nti ibi bintu nkora ndabikora ku bw'inyungu z'abanyarwanda muri rusange ariko nanabikore ku bw'inyungu z'abana babavuka mu kirwa mvukamo kuko ni ahantu hari izore ugira ahantu hari ho usugera ariko wambutse amazi. Yego. So rero barumuna banje nashaka kubereka ko ibintu bishoboka bashobora guhera ku busa bakagira icyo bageraho. Iyo mvuze rero barumuna banje bari mu kirwa cyangwa mu mvuze n'abanyarwanda in general abari mu nce zose z'igihugu. Hari n'ikindi kintu cyari cyaradutse mu kirwa mvukamo aho umuntu yakiraga cyangwa yagiye yatungaga amafaranga avuka ku Nkombo yagera hano i Kigali wamubaza tuvuka ahita imvuki kamembe. Kubera ko arazi hari ahantu harasi. Ariko biriya bintu kiragiye byari byeze nge numva ngo Norris yavugaga ko atavuka mu Ruhango. Aho kugira ngo uvuge ngo simvuka ahantu runaka kubera ko hari underdeveloped ahubwo ubu bumwe mu bashobora gutuma abantu bifuza kujya guturayo naguha urugero Nkombo urumva navutseyo mvuga ni nakinaga umupira yego nkina mu cyiciro cya kabiri football ku Nkombo naho birahagera se Nkombo hari talent y'umupira w'amaguru biteye ubwoba. Nakinnye icyiciro cya kabiri naciye muri Unity na Espoir nakozemo teste ariko kubw'imyaka no kwiga gushyira imbaraga ku mashuri ntibyakunda. So rero mu kujya kuririmba naravugaga nti ngiye gutera ibuye rimwe ariko nzica inyoni nyinshi. Nzaririmba ntera imbere mpite nanasobanurira abantu ko ku Nkombo hari talent mu buryo bwa football. Ejo bundi muri Kagame Cup rero byaje kumpira Nkombo umurenge wa Nkombo wasohokeye akarere ka Rusizi ni intara yose muri rusange y'iburengerazuba. Iburengerazuba
ekipe ni nge wari umuterankunga mukuru suko ari nge ufite ubushobozi ariko nuko ari nge wabirivingaga muri abo bana numva ko impano zabo zishobora kugira icyo zikora rero twabitangiye ari imikino ariko abayobozi bakarere bandi batangiye kubona uburyo ekipe kubita abantu bafite ibintu ntabwo bishoboka niyo narahise nkuri igitekerezo ndavuga ntariko nubundi nubwo bigoye football yo mu Rwanda nyine bisaba gusunika bari abantu ubwo batsinzwe muri Kagame Cup ntidutware igikombe ku rwego rw'igihugu reka mbashyire none muri troisième division uburyo iyi championnat ishize nkombo FC twakinnye icyiciro cya gatatu ku bw'amahirwe ubutiri mu cyiciro cya kabiri twazabutse naje kuzamo kubitana na za vision inka ejo bundi twakinnye na Mukura muri weekend ishize ariko yari match amikare mu kwiririma icyiciro cya mbere ariko yadutsinze bitatu gusa umutoza Mukura ntago ari byinshi Mukura uziko buriya Mukura ariyo ekipe yafunguye stade amahoro muri 86 ikina na Panthère Noire so icyo rero bigufite kabiri gukina na icyo nari impereyeho ibi ni ibintu twese twakora nk'abanyarwanda ahubwo ikibazo ubushake bwo kubikora iyo umuntu agiye gutekereza business mu Rwanda utekereza business izafasha umuryango wawe abagukomokaho gusa ariko ntabwo ari byo ubundi twagombye gutekereza business zitanga service zifasha rubanda nyamwinshi hari n'igihe ibyo bintu ngiye nka Marshall mbamvuze ntireka mbikore ariko hari n'undi wabitekerezaga utaragize wenda uburyo bwo kubitangira agahita aza kanjoininga tukaba benshi tugahuriza hamwe so rero iyo utangiye ikintu ntabwo ari ukuvuga ko ari wowe wenyine uzagikomeza ahubwo ubibimburiye benshi batekerezaga icyo kintu niyo mpamvu muzika rero navuze ntireka nibande ku rurimi rw'iwacu ndebe ko ikirwa cyazamuka abaturage baravuta ubu rero birarangiye tukugize ambasaderi w'ikirwa cya Nkombo uzajye tuvuganira i Kigali nanjye navuga ntubibyo ntibihagije reka none ntangire nanabwira abantu ko bagomba kujya gutembera Nkombo sura Nkombo ubu imishinga tuyigeze kure mfite icyo bita Marshall Tours yakira abamukerarugendo ubundi byatangiye ari kubatembereza Rusizi na Nkombo ariko ubona Kigali turatangira duhakorere nanone ku bufatanye n'abashoramari ba company nyoboye Marshall Real Estate turi kubaka hoteli mu kirwa cya Nkombo y'ubukerarugendo izajya ishobora kwakira abantu kuko abantu bari bafite ikibazo turasura ku Nkombo ntaho kurara ntaho gutemberera ariko ndagira mumenyesha abantu bifuza gusura Nkombo ko mu mezi atatu ari imbere Nkombo niyo hantu hazaba hari beach ya mbere mu gihugu ndazanye nyuma y'ikiganiro turaganira ukuntu agura ahantu muhambara bikini rwose I want to ask one thing beach ubwo ngubwo like beach nyine umucanga so umucanga Ese umvaga akobre. Nkombo mu minsi iri imbere niho hantu wa mbere hazaba hari beach iri VIP mu gihugu kandi ishobora gutanga ambiance ku bantu. Ikindi nanone mu minsi iri imbere ubu hamwe n'abashoramari nyine ba Marshall Real Estate urumva ni hahandi ugira opportunity imwe ariko ukayibyaza ibintu byinshi abantu nibumva Marshall Real Estate hari ushobora kuvuga uti ni ikigo cy'uriya mutipe nta bushobozi ifite bwo kuba nashinga Marshall Real Estate n'abantu benshi bashyizemo imari ihagije ariko mbikundisha abashoramari mbakundisha u Rwanda kugira ngo ibyo bikorwa bifashe abanyarwanda niyo mpamvu none narababwiye ni bwo Marshall Real Estate iri muri investment reka dukora investment mu kirwa cya Nkombo mpitana n'aba driving nanone tujya mu by'amahoteli ku Nkombo ubu twazanye ubwato icyo twita yacht urabiza yacht y'abastari haryari ndiryagonze ejo bundi gahundi bwagonze mu kigo rya rindi ntabwo rimeze nk'icyo twazanye oya oya marisha rya rindi ni rinini rya rindi ni rinini ariko iryo twazanye ryujuje standard icyo twita yacht n'ubwato bushobora kwakira abantu yacht iyo tuvuga yacht first of all tugendera kuri materials zikoze aba ari fiber ni ikintu gishobora kidashobora kugenda ngo mu mazi gisinking irohamye isigara ifloating ikindi nanone kuri speed ni tuvuga ngo umuntu ari muri yacht yakererewe kugera ku kazi arashaka Rusizi agere Rubavu afatire imodoka Rubavu imuzana i Kigali nibura kuva Rusizi kugera Rubavu isaha imwe n'igice ubugezeyo ibiri kuri rwego rwo hejuru ku bw'amahirwe nshimira abaterankunga n'abakunzi ba Marshall Real Estate ubwato bwarahageze buri hariya Dubai Port mu minsi ya vuba burabahara mu kirwa cya Nkombo ku mazi n'ubwato bufite room aho nk'umuntu nka brand utinya amazi ashobora kujya mu cyumba akikingirana ntayabone ubwato bufite ubwiherero aho ushobora kuvuta indakenera kwihagarika n'ubugiye ngo driver agiye ntunyare mu mazi ibyo byo kurengera ibidukikije ariyo mpamvu nshimira cyane leta y'u Rwanda ubundi ari igihe tuba mu gihugu tutazi inyungu zacyo ariko abajene tugomba
kurya kuri zimbuto twagiriye ubuntu igihugu kiri kuri standard giteza imbere buri sekta yose uko bishoboka ibi ndabivugira iki je none twaravuze ngo tuzane ubwo bwato tugiye kureba kuri price aho bugura dusanga burahenze cyane tugeze mu by'imisoro dusanga gusoraho ntibishoboka ariko twaragiye muri RDB baratubwiye why not muze dufatikanye muri yo business mubo bafatanya bikorwa ubwato buze ni inyungu ku banyarwanda n'iby'ubukera rugendo so ibi rero nibyo bya bindi vuga ngo ku bushobozi bwanje ntabyo nabasha ariko twese dushyize imbaraga hamwe birashoboka ibyo rero nari nkomoje kucyatumye nikundira nyine kwivuka uvuga kunkomba nange nakubwira nti nka Marshall nka Marshall umwe mu banyamuryango wa Marshall yo estate sinkeneye kuvuga ngo hari kibanza mfite iburayi mu Rwanda ku nkombo harampagije turaza kubiganiraho reka dufashe umubaza narazi nekare akantu dukora akantu gatoya Marshall ngiye ndashaka kumushimira kuko ibi bintu Brian yabivuzeho avuga ati hari abantu bafite taraha abantu babashaka kujya bamenyekanisha ibintu byabo ariko kubera ubushobozi no kuba badafite abantu babarengera ngo babavugire ugasanga barimo baradindizwa so it's a good step nyine ko wanafata iyo ntuzo ukazana nkombo hejuru cyangwa se uturere tugiye dutanga ejo bundi mwabonye abo twita basamye ni group ibyina ku nkombo bakiriye president cyane twarabyinye ndabyina mvaho urumva mbere na navuga ko nabikoze nabi mu matora aheruka narabyinye ariko mbyinana n'abasamye so kuntandukanya nka masharuje ko nabasamye bikaba ikibazo navuga nti ariko ubwo ari bo bandeze nkaba umuntu kugita icye nkaba umuhanzi uririmba wenyine reka nabo mbahe platform nabo bagaragare bonyine wabonye ibyo bakoze indirimbo ega no kwigana barahatwitse navuga ko ari bamwe mu bahanzi babashije kwitwara neza mu kwamamaza cyane Marshall reka dufatemo akantu gato ko kuruhuka hano mfite utubo tuno tu stick n'udukoni akenshi muri dukina kano gakoni kabagagaza 150 urumva ko ntagari menshi yego iyo gatayemo hariye uhitamo ukavuga uti twenge nka babu cyangwa nka deco so mugiye gukina raya guha wowe n'utagatamo uyamuhe cyangwa sa kubaza ikibazo nkubaza ikibazo n'ugisubiza ayo wanari nkuriye mbinda yahombye yego urahitamo iki n'utundi dutanu so twose ndadufata ariko babo yabije ubwenge ryari ngaka nubwo n'urano mwabo nguriya biroroshye very easy ndatunagamo hari oya urahera kuri kamwe kamwe kukageje mu iteko va babu yagashyize kure cyane oya njye ariko nagatamo oya ahubwo ni njye uri kure ango oya ni uri hafi serious okay kamashyire hafi Now, Queen, Okay, Mu bigori. Akambere. Ashyizemo tubiri. Oya ni ry'itanu. Buriya yahushije dutatu ni ry'itanu. Eh, si byose. Kamwe ni 50 utagataye. Mese babo ndafata mangaye. Urafatamo se wabaye uretse gato. Oma mushi unafata manga nawe nguhereze senkani yawe gatemo wararyaho gusa muri turi atubiri watayemo reka nkubaze ikibazo n'ugisubiza ndahomba mwe muri ayangaye yego niki kintu kwise kizamuka kikanamanuka icyarimwe ikintu kwise kizamuka kikanamanuka icyarimwe muri kiba kizamuka kinamanuka kizamuka kinamanuka sino byoroshye 50 ya mbere nkaba ndayahuye ariko urumva ibintu kwise iyo urebeye muri objets zose ziri kwise biragorana oya ni ikintu kimwe kirahari ngenda kikubwira banze umbwire nimba byaza kiba kigenda kiba kimanuka kinazamuka icyarimo kwanze nka gisubiza nka yarya ahubwo kese nimba yashyiraho abakeni mega ba boss nimwe turi kuvuga mbira rata kirazamuka kikaramanuka icyarimo nisi
Sizamuka hi kamanuka. Irazenguruka ahubwe. Irazenguruka. Urumva. Ndavuge kuzamuka no kumanuka gusa naga rukuzenguruka. Eh. Gurutya. Rotation ntabwo irimo. Eh, ni ukuzamuka no kumanuka. Kuzamuka no kumanuka. Icyarimo. Cyane. Paralele. Icyarimwe kabisa. Kizamuka kinamanuka. Okay. Ubuse buriya. Okay, icyo kiratsinze. Okay, ase nkanura ya home, neskari. Numuhamba. Escalier ibizamuka inamanuka. Oya. Escalier, ndi kumanuka escalier, undari kuzamuka escalier. Ubu rero kwera. Ziba zimanuka zinazamuka. Nk'abantu twize ibintu bya physique, icyo kintu n'ukinyumvishana none tushobora gutinda hano muri byo. Nacyo atagereza. Ngira ukuntu zitazamuka zitanamanuka. Icyarimwe. Yego. So bishobora guterwa na axiri kubera kuri icyo kintu. Niba ari umuntu uri kwimanuka. Ari kwimanuka ntabwo ari kwizamuka. Noneho umwe ashobora kwimanuka undi ari kwizamuka kandi ari escalier imwe. Ibimanuka inazamuka. Urumva ko n'abantu babiri bakoreye igikorwa kuri icyo kintu. Yego. Ariko cyo nticyahindutse. Cyo nticyahindutse. Ikibazo rero uburyo cyari kibajijwemo. Nago buri ariko kubera ko nubundi kibazo kitabaye kirimo trick na buri nago cyabaye cyabaye gisubije ari afite nayo nyakubariza ikindi eh nta kibazo kataka kandi kabaza koroshye ndafata amangara buri sagiye kuyakura ikindi cyo cyoroshye n'iki kintu gihora kiza ariko ntitukigereho gihora kiza ariko ntitujye tukigeraho busese izo izo ntago riza izo baburi ari guma hamwe rihora rya aka ntago rijya riza ahubwo isirikaraga ikaritera umugongo izo ari natugeraho ikindi cyo kiraza ni tujya tukigeraho ariko ntabwo tujya tukigeraho ntabwo tujya tukigeraho tuba turi hafi kukigera ariko ntitukigereho ni ibicu nyine gihora uruko kimeze kandi kituri kugisatira nacyo kikaza ariko ntitujya tukigeraho nacyo cyantsinze ejo ahora rero iyo uhageze ahitongera hakabejo ariko icyo kibazo ko cyasubizwa n'ibintu byinshi n'iki kindi ahubwo igisubizo gishobora kuba ari amahitamo ya nyo wabajije ikibazo oya nawe ikindi wavuga suzi ibisakuzo kera byajyaga biba okay nyirabugenye n'ubugenye bwayo inzoka ku ntamaguru inka gucurika amabere ntimena amata ibintu nk'ibyo ibisuzo ugasanga ni byinshi okay icyo cyatsinze okay ni bwage Marisha mwagize imikoranire na yago mwana wonsinze ndetse inazamo ibibazo nyuma muza kubisobanura ubu ngo muri gukorana gute na yago nyuma yuko mutwijeje yuko mwakemuye ibibazo yabanje kuvuga ko ibintu byinshi nari bugarukemo yego ubu muri gukorana gute bo reka maze mpere ku kibazo kuko ubundi biragorana mwisi kuba hashobora kubaho umuntu wiyemeza ko atazigera agirana ikibazo n'umuntu yego biragoye ariko ubundi ikigoye so kugirana ikibazo nanjye so kugirana ikibazo na Babu cyangwa na Brenda ahubwo ikigoye ni intambwe ushobora gutera mu gukemura cya kibazo yego yego niba yaranditse kuri Twitter avuga ngo muri Marshall yo isetse mwanyemereye ikibanza ntacyo mwampaye ntabwo dushobora ngo tujyeho muri Marshall yo isetse tuvuge ngo ariko ikibanza ntacyo twamwemereye cyangwa se ngo tuvuge ngo yabibajije atabyemerewe kuko ni uwemerewe ikintu afite uburenganzira bwo kuvuga ngo cyakintu mwanyemereye kirihe icyo rero icyo dufataho muri izo angle zombi no busobanuro bw'icyabayeho kugira ngo umuntu avuge ngo ntacyo mwampaye ubundi yago twamumereye ikibanza kubwo kwitwara neza yaragaragaje muri album launch iwe ya Suejo ibi nanone nanabikora mu nshingano mfite nk'umuyobozi wa Marshall Estate byo kuvuga ngo nshyigikira abahanzi n'abanyamakuru mu bikorwa ibyo ari byo byose bakora kuko nanjye ndi umwe muri bo nzimvune zabyo ibyo rero twarabyemeye ariko tuza kuvuga ko icyo kibanza tuzakimuha ku munsi twateganyaga ku launchinga inzu twubakiye umuturage utishoboye mu karere ka Bugesera rero iyo communication niyo yabaye ikibazo urumva twebwe hari ukeneye ikibanza hari natwe dukeneye kujya gutaha inzu twubakiye umuntu biroroshye kuba umuntu ukeneye ikibanza yakubwira ati ese ubundi ikibanza cyanjye gihurihe n'inzu muzataha
natwe bikatworohera kuvuga ngo ntabwo dukeneye gukora event ebyiri cyarimo dukeneye kw'inzu itahirwe cyarimo no gutanga ikibanza nanone nk'abantu mushobora no kuvuga muti twara kikwemerera ko ntagiye twashyirizeho cyo kukiguhera cyane nk'abacuruze nanone tukavuga dutireka nawe nk'umuntu uri muri media nk'umu influencer tumukoreshe mu kwigisha abantu ibikorwa byo gufasha yego so aho rero niho yaje kwandika kuri tweet ariko ku ruhande rwe anagera hagasobanura akavuga kuti ishyamba rya showbiz ntabwo ari ryiza bashobore kuba barananteranyije n'umuvandimwe ari ngiye w'umuyobozi w'ikigo bikavaho n'ikibanza banyemereye nk'umuntu ufite uburenganzira cyangwa se inshingano mu kigo zo kuvuga kuti duhe umuhanzi icyo twamwemereye akaba yaramfatikanyije n'ababandi nabo bikagendera kumwe umuntu agenda agira ibitekerezo bitandukanye ariko nicyo mvuga ngo nk'umuyobozi w'ikigo nari mfite ubushobozi bwo kubwira abashoramari nti umuntu yaradusebeje nimumuhe ikibanza ariko ntacyo nakabaye ndi gukemura nari kuba ngikemura ku ruhande rwa business ariko mu ruhande rw'ubumuntu cyangwa icyo societe nyarwanda twigisha ntacyo nari kuba nkemuye yego ari byo rero mvuga ngo muri administration hari abantu mperaho nireferaho iyo tuvuga Paul Kagame ni umuntu utavuga ngo wakosheje ku rwego rw'uko yakujugunya arakugoragoza akavuga uti ariko rero nubwo wakosheje nubwo uri umuntu tutumvikana ariko ngwino dufatikanye kubaka u Rwanda kuko hari njyewe ufata uburenganzira hari na wa muntu nawe kandi twese turakenewe nk'abanyarwanda cyangwa se nk'abantu kugira ngo dukomeze twubakane niyo mpamvu rero twateye intambwe tumwibutsa ko ikibanza yakemerewe bidashobora guhinduka yego mwabonye nagize urugendo rwo kujya mu bihugu by'Abarabu kuvugana n'abo dufatikanyije kugira ngo icyo kibazo tugihe umurongo ariko iyo uganira n'umukiri iteka arakubwira ngo no niba umuntu yaragiye kuri Twitter agasebya ikigo nta mpamvu mu mwihorere ariko nge rero niyo mpamvu y'umuntu none yaguhaye ubuyobozi ugomba kuyobora utitaye ku mategeko y'umukoresha ahubwo ureba ibirengera inyungu z'ikigo aravuze tuyago ikibazo araho kikwemereye ariko tuzakiguha nyine wa munsi twakubwiye tuzajya gutaha inzu twubakiye umuturage utishoboye mu Bugesera kuko uwo munsi warageze inzu turayitaha itangazamakuru yari hari dukora na press conference kugira ngo dusubize bimwe mu byo abantu baba baribajijeho cyane ko niba umuntu uri muri diaspora avuga kuti Marshall Estate ni company yizewe twohereza amafaranga ikadukorera ibyo igomba gukora mu kugura ikibanza n'amazu tutaranahagira bikagenda neza ntabwo rero umuntu yaza kutwumva ngo noneho twanze guha impano umuntu twayemereye mu ruhame aba ari ibintu byumvikana nabi so icyo gikorwa rero cyagiyeho turagikora na yago nawe mu kuganira tumusobanura impamvu bitabayeho n'indi migambi cyangwa indi mishinga dufite nyuma yuko tumwemereye ikibanza harimo nyine gukomeza gufasha abanyamakuru n'urubyiruko no gufasha kubakira abatishoboye dufite abo twishyurira ama school fees mu kigo cya Marshall Estate ni ibintu byinshi by'ibikorwa by'urukundo dukora amaze kubisobanurirwa yaje kwisanga ahubwo agomba kuba umunyamuryango w'ikigo wihariye uyu munsi rero mu mikoranire turimo na yago nk'umuhanzi n'abandi benshi dukorana nawe numwe mu bambasaderi b'ikigo Marshall Estate twimakaza cyane cyane umuco wo gufasha yego araho inyito mu kinyarwanda tuvuga ngo akaboko k'ibumoso ni gatanga ngo akiburyo ntikazabimenye ndi umwe mu bantu batemera icyo kintu kuko ubundi umuco wo gufasha ni ikintu kiga cyigishwa nge nindamuka mfashije nkabihisha umwana witwa Thierry wicaye hariya natamenya ko icyo gikorwa cyo gufasha na gikoze azakura atazi ko gufasha bibaho yego ariko nimbikora nawe akabimenya kanabibona ko byakozwe nawe arabyemititinga don arabikora arakora kopi yumve ko ari ikintu cyiza ibi rero icyo ntemera gusa kujya gufasha umuntu ufite ikindi ugamije either kwiyemera kwigaragaza ibintu byinshi abantu bashobora kugambira mu kujya gufasha ubundi gufasha iyo mvuze nti babu ufashije njyewe umfasha ute expectinga ko nange hari icyo nzakora kimeze nko kukwishyura ibyo wafashe yego ari cyo gikoze kugora abantu ugafasha umwana muto wiga muri secondaire agasoza kaminuza yasoza kaminuza akabona nk'akazi mu kigo runaka ukumva ko amafaranga ahembwa muzajya muyagabura gufasha nyine waramufashije kugira ngo yiyubake ibindi byo kugushimira ni ligasi yawe cyangwa se kwiyubaha nk'umuntu mukuru kumva ko ibyo wabikoreye umutima
urukundo ibyo rero kucyo urumbaje na yago naho twabigejeje nanashimira imana n'abafana n'abanyarwanda mwese mwatumye tubigeraho kuko ntabwo ari kenshi abantu bagira akantu ko kutumvikana ngo babashe kwiyunga iyo hatabayeho kuboko n'imbaraga z'imana abantu usanga nyine twese duhiganira ubutwari ngo ndi umuntu urenze reka mwereke ko ukisanga ahubwo wangije byinshi yego marishanje kukubaza kino kibazo uragisubiza bwa mbere nk'umuhanzi usanzwe none nakinsubize nk'umuyobozi wa Marshall Radio Estate yago waruna bikomoje uvuga uti mbere yaketse ko bitewe n'amashyamba ari muri showbiz bashobora kuba bamuteranyije n'umuyobozi wa Marshall Radio Estate akaba ariyo mpamvu ikibanze yakibuze akenshi kuri social media n'andi yatandukanye yagwagaragara avuga yuko abantu bamwanga abantu bamugambanira bamushakira bibi kandi ari benshi cyane urabivuga hiki nk'umuhanzi unabihita ubinsubiza nk'umuyobozi wa Marshall Radio Estate mu gihe umuntu mukorana ari muri yo cadre giye nk'umuhanzi nemera ko ishyamba ribaho aho kugira umuntu ishyamba yego kumva ko adashobora gutera imbere nange rero sindi buce kure y'ukuri cyangwa uko yago abyumva yago ubundi yari umunyamakuru yafashije benshi n'ubwo yafashije nange ndimo nk'umuhanzi ariko nyuma yuko agiye muri music abantu benshi bamugiriye ishyari ntabwo umuntu wari wese turi kuganira bifate nkaho turi mukuri turi gusasa inzobe ni hahandi ushobora kuba wari umumotari utwara moto wahindurirwa kategori wajya gutwara taxi voiture abamotari mwari kumwe bakakubyira ishyamba ntabwo bishatse kuvuga ko abahanzi barenza abanyamakuru ariko umuhanzi afite platform nini yo kuba famous yakurutse cyane buri nta munyamakuru umustar ugomba kuba ibi rero nange mu kuganira na yago nubwo yarasanzwe ari n'inshuti ariko nyuma yo kuganira nka understanding na bimwe nange nkuri muri showbiz imbanzi ku giti cyanjye icyo nahamya ko cyabayeho ariyo mpamvu bavuga uti ngiye wabantu batangiye kunyanga ibyo biriho ibyo aribyo byose ubwo ngubwo hari n'amafakta amwe yagiye akwereka kugira ngo ube convinc ntabwo umuntu yakubwira gutyo gusa warutanze urugero uravuga uti ni nka kwa kundi umuntu yaba ari umumotari yabona kategori y'imodoka abamotari bakamugirira ishyari so bivuze ko abamugirira ishyari abenshi ni abanyamakuru of course kandi mu buryo bwo kubiganiraho ubundi iyo umuntu yateye imbere mwari kumwe wimushyigikira kubera ko yarakiri ku rwego ruri hasi nubona agiye no ku rundi rwego komeza umushyigikira hanyuma hari n'abajajinga kuko na benshi turaganira ari nk'umunyamakuru ushobora kukubwira uti tubundi biriya bintu yagiye mu by'umuziki ati ntabwo ari ibintu bye yagombye kuguma mu kazi k'umunyamakuru ariko umutima wa muntu ni ikintu gikomeye ntabwo ari umwana ubyara ku buryo wamubwira ngo wikore ibi ushobora kugenda ukamugira inama ukamubwira ariko biriya warimo nibyo byiza by the way izo service mu Rwanda nta nizo dufite icyo twita ibya financial advice iyi nama ushobora kugira umuntu mu buryo bwe bwo kwiyubaka cyangwa bwo gutera imbere akaba ashobora kuba akomeza kuba wa muntu wifuza ko abawe nawe yifuza ko abawe ibyo rero nibyo mvuga ko byabayeho n'abanyamakuru bamwe tugiye tuganira bakambwira ngo uriya mutipe ubundi yari umunyamakuru mwiza ngo kukijanditse mu by'umuziki ariko hari abandi bantu nanone bamukunda kubera ko ari umuhanzi batigeze bamukunda ari umunyamakuru none se nk'urugero usanga wenda uko warubivuze ni abanyamakuru cyane turi kubona ariko se ariko na Buriyane asigaye ari umunyamakuru niyo bati nka Buriyane kunge numva nawe bakozanyaho Buriyane nawe byaba ari muri kadere y'ubunyamakuru noneho nko kuri Buriyane ibyo byaba bisanga gute gusa ntaragera kuri Brian uko byaba bisa ahubwo hano turacyari kuvuga wowe nk'umuhanzi ntabwo turajya kumuyobozi Brian ashobora kugira ikintu cyiza cyangwa kibi avuga kuri yago kubera societe yego ubundi ujye wemera ko ikintu cyavuzwe cyane niyo cyaba ari ikinyoma ginduka nkuko mu mitima ya benshi cyangwa se uvuga ikinyoma uvuga ukuri agahura n'uvuga ikinyoma bakaba inshuti ukamufasha kuvuga cya kinyoma kiwe nicyo bita munyangire ubundi iyo Brenda ntamwanga ntanamuzi birahagije ariko iyo hajemo Babu akansaba kwanga Brenda nshobora kuba ndi muri Cote Febre ngahita mbyemera agendera ku byo Babu umbwira nkanga Brenda nibaza ko abantu bagenda biyongera muri resi yo kugira ibyiza cyangwa ibibi bavuga kuri yago niho bigenda bikomoka ariko rero iyo mbishyize mu buryo bwo gusobanura ubundi nta muntu udashobora kugira umwanzi uwo mwanzi rero wayagowe aho atandukaniye n'umwanzi w'abasivile nuko umwanzi wari umuntu ufite access kuri microphone
iyi microphone dukoresha ni ikintu kibi cyane no kuvuga ko tuvuge nk'urugero nkanje nka engineer Marshall ndi kuvuga ikintu ndimo ndabwira societe abanyarwanda benshi barankurikiranye hari nuri kubyumva kumva ni ibitekerezo byiza ariko sinshobora kujyaho ni judging mvuge ngo ni nge muntu uzi kuvuga cyane ni nge muntu uzi gusobanura cyane nduva ko hari nundi muntu nanone uri murankurikirana ushobora gusobanura no kuvuga byiza kuruta ibyanjye ariko udafite akagakoresho dufite utanicaye opportunity yo kugera hano ku isi ibyo rero umwanzi wa yago nicyo ashingiyeho numwanzi ariko ufite access kuri microphone ako na nayo gafite access ako mare marisha wagira ngo marisha nuko mu bantu bose tujya twakira ubundi twebwe nk'abanyamakuru yonge nicaye hano nshobora kubaza umuntu mbacaka ko abwira abantu ibitekerezo bye ndetse n'umuntu akajajinga nge baburi kukubaza ibi nge wakiriye Buriane agasenga avuga ngo yago niwe mu Rwanda wenyine ubabaye ku isi mu Rwanda ariko ni nange ukwakiriye uri gusobanura ikibazo cyayago nge mba ndiye ndi nk'umuntu ugira ngo abantu bumve ukuntu ibintu bimeze kandi si uko nguko ubisobanuriye yego nta ruhande mba ndiho iyo urebye ubona wowe umwanzi wa yago nko kuri Buriane niho nari nkubajije ubona harabaye ikibazo cyuko Buriane yarazi yago ndenahura n'umuntu aramubwira uti nyangira yago birashoboka ibiri kuri Buriane na yago ntabwo Buriane yabayeho ngo amenye yago amwanje ahubwo ni ikintu kiba cyarabaye donc cyaragiye mu ruhererekane bikageraho nawe yumva ko kugira ngo abe abikarangira ashidutse ya mwanzi ni tugera nkanje wenda ku yindi step niho ndi bukubwira icyakorwa kugira ngo ibyo byose bice nabyo nuni nari kubikubaza nari kubukubaza aho ngaho wenda kambaze mashari mbere yuko umuzi cyo cyose kuri ibyo bya Buriane ndashaka kumubaza nyine bimeze nkabyo kubera ko urabona ko ibyo bintu byavuzwe kuri yego cyane cyangwa se Buriane ubona byafekta like kuba byamuzamura nubwo waba uri kumuvuga nabi ariko bikamwongerera aba viewers cyangwa se bakamwongerera urukundo kubabona hari cyo biri kumufasha hari cyo biri ku effect nyine biri kumugira nziza ubundi effect abantu turabyumva cyo kintu bavuga ngo gutwika ngo gatwiko ariko iyo twitse mu buryo bubi ntabwo bari agatwiko bishobora kuba ari kwitwika biragoye ko wabona statistique ikwereka ko agatwiko wakoze kabi kakuvuga nabi kakuzamuriye abantu ndaguha nk'urugero muri Marshall Estate iriya saga ibaho baravugaga ngo dushobora kuba ari ibintu twapanze ariko ntabwo nge nk'umuyobozi w'ikigo nshobora gupanga kuvuga ngo company ivugwe mu kintu kimeze nk'ubwambuzi hanyuma ngo nkunde ngira abantu benshi bamenya company nibyo bashobora kuyimenya bakuva ko Marshall Estate ibaho ariko akagira umuntu uvuga uti yago namukundaga niba mwaramwambuye nange sinkibafanye sinkibaye umukiriya wawe ariye nakubikiye mu kico avuga ati mukomeze mwiba ba diaspora yego so ibi rero ntabwo nemera ko ushobora gukora ikintu kibi ugamije kumenyekana ni nko kuvuga ngo umuhanzi ngo avuge ngo yateye umukobwa inda ngo aramwihakana ngo kugira ngo izina rye ngo bera ngo hari indirimbo agiye gusohora ngo ivugwe cyane biriya bintu bikorwa n'abantu batazi administration y'ibyo bakora uburyo bigomba guca mu nzira n'abantu batagira akenshi ibintu bya PR public relations bashobora kuvuga uti uyu muntu ahura gute n'abafana be ese avugwa gute na societe umwuka we hagati ye na societe umeze gute ni abantu bashobora kubikora ariko nta muntu uzi future ejo hazaza he ayibona ahantu ushobora kujya muri ibyo bintu ni sawa aho ngo wambwiraga noneho nk'umuhanzi noneho bimbwira nk'umuyobozi wa company iyo uri kubona umuntu mukorana ndetse wa brand ambassador ndetse w'umwihariko nk'uko wabivuze ko mushobora mukorana by'umwihariko ari kuvugwa muri ibyo bintu ari kuvugwa ari kumvuga ati baranyanga abandi no bari kuza bari kumusubiza ibintu bibi kandi kuko nabizi ko bishobora kuba bamwanga mwebwe kuri company mubifata gute ariko reka nsoze nk'umuhanzi ubundi nari ngiye ntafasha umwanzuro kuko ndi umuhanzi nari ngiye kuvanga inyanzuro tuyifatire rimwe ariko ntacyo banza ufata umwanzuro w'umuhanzi ubundi ikintu cyakorwa nanone ndagaruka nkagishinja nubundi abahanzi n'abandi bantu bafite aho bahuriye na media abanyamakuru nanone nkagishinja abinfluencer nanone nkagishinja societe impamvu mpere kuri societe ubundi societe ni abantu bari hanze bareberera ibintu biri kuba ariko bashobora kwicara nanone bakavuga uti si ibintu ubundi ntiyaba ari business abantu barimo barangiza bishatse kuvuga ko niba tuvuga urugero
imana imwakire mubayo Dorimbogo utwita Dorimbogo Valentina ubundi societe hakabaye hari abantu bicaye hari bavuga ngo uyu muntu ko aba FMS ashobora kwinjiza amafaranga uwamufata nka mu protectinga nka mwereka ibyo agomba kuvuga n'ibyo atagomba kuvuga nka muhereza access kuri basic needs ubuzima bw'ibanze inzu transport ibyo kurya nibura uwo muntu nka mu managing iyo societe rero idakoze iki kintu ni usanga abantu bari famous mu Rwanda bangirika bakiyangiza bakangiza amazina y'abandi bikarangira cyakintu twita ngo fame abaturage bagifashe nka hari ibintu by'amabuga yego uvuga ko society ubundi twebwe tuba tugira ngo turimo turababaza uwo twabikoreye ariko ni ibintu bitugarukaho hamwe umubyeyi eje atazabona umwana wagiye kuri kamera ngo avuge ngo ni ibintu byiza abona vavagiye muri ubu buryo ni umuntu abantu bashoboraga kwegera bakamubwira uti turabona neza ko utumirwa henshi bakaguha amafaranga ariko nanone haraho ushobora kuburengera reka protectinge muri ubu buryo haraho numva yageze asaba inkunga imana imbabarire ko ntabimenye ngo abantu batangira kuvuga ngo buriya ngo ni prank ngo arabeshya uruva ko societe aho ngaho iba yagize erreur iyo ni erreur muri societe niyo mpamvu nitujye muri America ukabona nkaba nk'abahanzi benshi b'abanyamerika bateye imbere suko baba bazi kwimaneginga ahubwo ni societe bari bikavuga utereka tumanaginga abo bantu bavemo amafaranga ikosa rero kuba hanzi n'abanyamakuru bose twese n'abifisa twese turi muri showbiz nta mukuru turimo Nuburimo bamutera amabuye ni muyoboke. Bihangane kubivuga muri aya magambo ariko nta mukuru turimo. Habaye harimo umukuru niyo yatugisha inama twe tukabyanga. We yafata action ya mbere. Akajya guhosha ibibazo bishatse kuvuga iki. Yago afitanye ikibazo na Brian. Hagombye kuba harimo umuntu mukuru uhaguruka agahita ajya kubareba bombi. Akababwira uti ndabashaka. Kandi abantu bajye bitonda icyo twita power of money imbaraga z'amafaranga uwo muntu mukuru amafaranga utakaza usengera abantu amahenesi akabenzi inkoko angana n'amafaranga nubundi watumira ubwira yago ibihumbijana kuri momo Brian ibihumbijana kuri momo ni transport ibageza kuri Marriott ndabashaka mwembi mu nama nta n'umushobora kubura kuza iyo bahageze rero icyo babwira arabwita ariko ko mupfibi ko mupfibi bigenze kubigenze ukabunga I think kwa abantu bombi bagomba guhaguruka bakemuye ikibazo none iyo banakubona nk'umuntu mukuru babyumva vuba ufite ikibazo hari n'abashobora gushwana wenda hari nk'ikiraka cya yago Brian yabangamiye cyangwa ari nk'ikiraka cya Brian yago yabangamiye umukabo mushobora kubivugiraho ngaho nk'umuntu mukuru akavuga uti oke yaguhombeje 200 mfite 200 ngaho yatware kirangiza yego ariko rero muri media muri ibi bintu biturimo nta muntu kubusanga babyitaga twi bavuga ati n'ubundi ruganda tutarimo beef rutarimo kuno nyine ngo ntago rukura uramutse muri kano kose kashuga hosheje n'ubwo tutagira uruganda rucecetse nyine buri kibazo oya uruganda rutwika rwakabaye rutwikira mu bikorwa donc gutwika niki njyewe nk'umunyamakuru nkori inkuru baba tabizi ninjire hari azagikono uvuge nti mwari muzi nibindi babu yaguze vewiti cyangwa ati babu wenda hano hafite inshoreke ibyo bintu ntabwo ari agatwiko kubaka ako ni agatwiko gasenya ibyo tugomba kubireka ako ni agatwiko gasenya ibintu byo gutwikamo byinshi birahari ese ubundi twavuze ngo babu tumusanze agaburira abana batishoboye bose banye bugogo atuvuge kuri muratwika ariko uratwika ukora ibintu byiza kuki twumva twatwika yaroze yisha umuntu ariko utararenga kuri ako kantu hari umustari wabikoze ajya gufasha abantu mu bitaro nawe baramwataka wabikoze kujya wiyerekane njyewe wagiye gufirima n'umutima nama we nanjye ubyumva nk'umuntu wabaye addicted mu bikorwa byo gufasha abantu ntabuye namutera nomate uko yabikoze kose ariko rero ubundi industry yacu iyo ndebye nsanga twigira ku banyamerika ariko tugakoramo mistake yo kwigira ku bantu baturusha ubushobozi ubundi twagombye kugira industry irimo creativity ifite ibintu nyine bimeze nk'umuco twihariye twigiraho nibyo tukarebera no kubandi ariko nanone tukagaruka mu ndangagaciro zacu yego noneho watugira noneho nk'umuyobozi wa Marshall Real Estate kuri biriya bya yago n'abandi bantu bose nk'umuyobozi ikibazo yago yagira ari wenda ari natwe ari n'undi muntu
ubundi hagombye kubaho maturité ku mpande zombi. Maturité no kuvuga ngo nyiri gukorerwa ikosa uwigira umugirirwa cyaha na nyiri gukora icyaha abo bantu bose babanze biyumvemo maturité. Yego. Niba mara kwiyumvamo maturité ntihagira uvuga ngo ararengana. Kurengana bibeho aruko mwamaze kumenya ikibazo uko giteye. Niyo mpamvu muri libo iyo ngenje hano kuri mikro za isibo nkibaye microphone twari twicaranye hano na babo ndabizi neza ko ari nge wayitwaye ariko akaba ari nange ujya gutanga ikirego sinari nicaye hano microphone irabura ti none baraza kuyinshinja baraza kuyinshinja societe rero aho se wawireze oya ubahubwo we protective Nje mudi mukwe twarimo na Ongera twigisha kwa bwa Clement bwa Clement umuntu yatwibye telefone nari pare ninge wari uzifite ahita yirukanka kuri libuti bankubise ngiye kuri libu ntangira kirego ta oya turatanga kirego ahubwo we mwakubise umuntu yari yambaye se oya yari muri service yageze ngo yari muri protocol byarangiye uwo nahasanze wanyakiriye yarafuse ari ku umuntu uje gutanga ikirego turamose ntabwo ibyo bimwe ntabwo wafata umuntu ngo uyibye telefone ngo utangira kuvuga eh namahirwe mu mugoroba twari twahamagaye inzego z'umutekano bamwe muri bo baraza barafuse ari ku bahageze bagaragaza nyiri icyaha tumwaka n'ibyangombwa ati kumbe burya yaje kuva ahita ajya kuza ibi rero nibyo mvuga nk'umuyobozi muri kadre y'ubuyobozi uburyo bwo gukemura ibibazo n'abajya hagati y'abantu bafitanye ibibazo wikumva babu yavuze cyane cyangwa amashari yavuze cyane ngo yituvuga ngo buri niwe munyakuri ya hagati y'abantu nta ruhande ubogamiyeho niyo haza kuba mu kwibeshya ukangira umwere kandi ari nge warufite amakosa ariko nibura ubwa yumve ko ntaho wabogamiye na babu twari dufitanye ikibazo aze kubivumbura sanje koko nawe wibeshye mu gufata imyanzu babu nubundi biraza gutuma akomeza kuba inshuti yawe ariko nge no mu miryango kenshi nagiye njya mu bibazo by'imiryango runaka ugasanga nge na babu turavukana babu ni wowe mutoya ariko ni wowe ufite amafaranga ni nge mukuru ariko nta mafaranga mfite babu wakoze amakosa kandi ni wowe ufite amafaranga ugomba kongira umwere ba ugasanga umuntu wahamagajwe mu muryango ngo akemure ikibazo arimo araporti ufite amafaranga abantu bari umukire nubwo bwose ibyo byose uri kuvuga nibyo wumva komi abantu rero ubundi nicyo ngewe naravuze ni ubundi habaye habaho ishuri ryo kurahirira ubunyangamugayo twagombye kujya dufata abantu muri sosiyete twavuga mujye hariya murahire nk'uko abacamanza barahira mujye mu bibazo by'abantu ku giti cyabo bafitanye ibibazo mu bunge nujya gusanga na divorces zibaho mu Rwanda ngiye ubwanje mpamya ko 60% zitabaho habaye hari inshuti z'umuryango ziri zima zishobora kungaba habwo nge ndajya kunga ndu umugabo kandi ari nge utereta wa mugore cyangwa ari na uhereza umugabo we pass ari nge ufata wa mugabo nka mujyana mu mahoteli Ibi rero abantu tujye tubyumva ko iyo wemeye kuba umuntu ugishwa inama ugomba kuba uri umuntu uri serie udafite uruhande ubogamiyeho kugira ngo ariko ndamara impungenge aba bantu biyemeza kujya mu kintu nk'icyo abantu b'inyangamugayo ntabwo bajya batera imbere cyane nawe warabibonye ntabwo mu bantu banza b'inyangamugayo bateye imbere ubanza ari wowe abantu b'inyangamugayo ntabwo bajya batera imbere cyane utera imbere ariko bigoye utera imbere bigoye utera imbere ukambakamba ariko nanone ndabahumuriza ko uba wananiwe gutera imbere mu isi ariko mu ijuru wabaye umwere ubabemera Imana aho muri kumwe cyane aho ngaho usunatsubiza neza ubwo yanansubije ibya yasubije n'ubundi nko ku ruhande rw'umuyobozi urumva ko yagiye mu mpande zose yumva yago yumva n'ibindi byose bivugwa agira haryama abona ko ari byiza ko bakomeza bagakora ngira ngo yandirimbo wayibonye DJ Mo zose nkubitiramo iya mbere tubanze kubita abantu bakarivu gatoya reka muwaze kuri icyo kibazo uruvuze ngo nk'umuyobozi uruvuze ko ugomba kujya ku mpande zose kuba inyangamugayo ntabwo bishobora gutuma misleading like ukavuga ati no nubwo agaragara nabi ashobora kunyishyura brand n'ibiki n'ibiki ariko nawe akeneye guhaha guhahira muri ugasanga nyine urimo ntabwo bo ubundi kugira ngo urenge ibyo bintu nandagira ngo nanone mbibwira abantu nushaka kuba umuntu ukemura ibibazo bya sosiyete
bijyanirane no kuba uri umuntu ushaka gukora cyane mu buryo bw'amafaranga. Uko sosiyete turimo yo ku isi ubu ngubu tuvuge nk'urugero umukire dufite mu Rwanda uyu munsi ninde? Cyangwa ngo barihishe. Ubundi kera twaravuga ngo ariko reka tuvuge abagaragara. Reka tuvuge Sina Gerard. Tuvuge Sina Gerard cyangwa byangora ko babu ngiyewe nawe twaba twarwanye. Ngo Sina Gerard afite umwanya wo kuza kutwanga ngo tunanirane. Cyangwa bapfa kureka. Nicyo kintu ngira ngo nsabe sosiyete nyarwanda ubundi ibintu bitaba lideri. Abarideri cyangwa nyine abantu bavuga ari kijya ni ibintu byahozeho tudashobora no kurwanya. Ni nko kuvuga ngo ubwami bwahozeho twarabuciye ariko imiyoborere strategies z'imiyoborere ya cyane ntabwo zishobora kurangira. Impamvu zitarangira ni kwa kundi mu cyaro butuye za Nyabitekeri muri Sibo yose hakaba hariho nk'umuntu ucuruza ikawa ukize bakamubwira tugira ibintu bwira abaturage kandi barabyumva bakabyumva kubera ko bamwizera. Rero nicyo ngarukaho abantu dufite mu Rwanda muri sosiyete nyarwanda muzi neza ko Imana yabatije imbaraga zo kuba mushobora gufata ku matunda mbere y'abandi kuko nge niyo ntanga definition y'ubukire ntabwo ari ikintu nabonye baba atabona ahubwo ni ikintu nabonye mbere ya babu ariko gishobora kunshikana none na babu nawe akakibona cyane. Icyo gihe rero iyo ngifite nirinda kwikanyiza ngo nigire umuntu udasanzwe ahubwo nkoresha uburyo ubwo ari bwo bwose mu gihe nkigifite nunga abantu mbane n'abantu nubake abantu. Abakire rero dufite mu Rwanda ni mujye muri iyo domaine mujye hagati y'abantu mwunge imiryango mwunge abantu abajene bari kwiteza imbere nk'ubu umuntu ashobora kuza nka baba akavuta ingiye mfite igitekerezo cyo gukora ikintu runaka ukisanga nta na banki yakumenya nta niyaguha amafaranga ko kwitakuza cyane ariko umukire wowe niba ufite amafaranga izere umwana uri munsi yawe cyangwa iruhande rwawe cyangwa muvuka mu cyaro kimwe umenye ko ejo yaba umukire kukuruta cyane iyo nawe umusupportinge niyo nama ngiyewe numva natanga ariko nihereyeho ndimo ndaganira n'abantu babifitiye ubushobozi babyumva dushobora gucreatinga ku kantu gatoya ko kuzajya tugira icyo bita problem solving muri sosiyete kuba ntabwo byose byashira mu isi cyangwa mu Rwanda ariko nibura bake dushobora ku accessinga cyane cyane nk'abo muri showbiz mwamukoza akantu keza kabisa kandi bizagenda bizamuka ubwo akantu ka problem solving bajya basanga kuri office mukabacyo. Oh, problem solving ni strategy biterwa nacyo nshobora kujya kunga Brenda na Babu nkamenya ko Brenda akunda akabari akabondi mu muhamagare nkamenya ko akunda ice cream akunda mu rusengero cyangwa se akunda mu rusengero ngahita njya kugutegera aho ngaho kabisa ndabona ndatayimu yagiye indirimbo narigiye kuvuga reka tujye tuzikubita mu kanya tunasoza reka mwibarize noneho ku buhanzi bwawe noneho nkawe nka Marshal Ujeku indirimbo zawe zirahari wakoranye korabo na Jay Polly na Mani Martin n'abandi urateganya gukora noneho korabo n'aba bahanzi turi kubona abato bari kuza ku buryo tugiye kubona Marshal Ujeku ari kumwe na Okama ari kumwe na Kenisoro n'abandi bagiye batandukanye ahubwo akamunungane kw'icyo kintu muri cya kirimo ye nubundi nyirwe niko akora ariko nubundi giye kirimo ni cyakindi ni nabo byanyu birashoboka kandi tuzanabikora uko twese icyo turimo no guteza imbere umuco nyarwanda dukeneye ko ibitaramo bibera mu bihugu bitandukanye by'isi bizajya bitumira umuhanzi nyarwanda ariko ndagira ngo mbwire abahanzi bagenzi banje ntabwo bizakunda tudafitemo creativity creativity ntabwo ari kujya gufata ikinimba kwa kundi nyine muvuga ngo n'abantu bagakondo abwo no gufata ibyo ngibyo ukabihuza n'ibyo ufite n'ibindi warose n'ibindi utekereza ukakigira ikintu kiri modern ndaguha urugero nigeze ntumirwa muri festival muri Portugal yego nari mfite indirimbo ya Bombore yonyine niyo ndirimbo yonyine nari mfite icyo gihe naciye no muri Cote d'Ivoire ariko ahantu ari hose naririmbye abantu wenda babireba kuri YouTube channel yanjye abaturage babaga bari mu kirere b'injoyinga music kubera iki ni ikintu gishya babonye mu matwi yabo maze iminsi numva inkundura z'ibyitwa ngo afuga ko bura nabo bariya tuzabaheraho mu bo tugomba kunga bira ntabwo ari ibintu uzanjyane ni mujya kunga bira ntabwo ari ibintu bigoye ahubwo ni ibintu abantu bishyira hamwe bakabireba ubundi ariko ubundi ndinde wo kwita ngo naremye ikintu ntacyo ndicyo cyo kwita ngo naremye ikintu ahubwo nduwo ndi we kuvuga ngo iki kintu nakibyaje umusaruro naho ubundi kurema we always create turarema abandi bakarema tukiba n'ibyaremwe
ariko ubundi kirenze no kubyaza icyo kintu umusaruro kandi kindi abantu tukibuka ko mu banyarwanda tuvuga ngo nushaka kugera kure wihuta uzagenda winyira ariko ufite chance nyinshi zo kugwa mu nzira ariko nushaka kugirayo uri safe kandi ugakora ibintu neza tuzajyane n'abandi twese tugende tubikore niyo mpamvu usanga nka Nigeria bahanzi umenya badasoma usanga Don Jazzy yarafashe lebo akavuga uti uyu mwana uva hanaha na bose mbahuze baririmbe ariko mu Rwanda turaje mu tuntu twamashyari ubwo ngo urabiteganya nagarabisinzira urabiteganya ko hari abo mugiye ndabiteganya ko tuzakorana nabandi nzakorana nabandi ubwo reka mvuge ko ndi mukuru ko naririmbye mbere yabo hari experience zibishoboka n'ibidashoboka mfite nzagerageza nabo bafite ibyo baririmbye nyuma yanjye bafite ibyo bandusha dushobora guhuza izo session ibintu bikagenda neza ariko ikindi cyo mbwira abahanzi batoya ntabwo haremera izina ryawe nk'umuhanzi haremera ibikorwa byawe ibyo ubwira societe indirimbo content ubundi kera hari indirimbo bavugaga ngo zomore ibikomere zabitwa ba rugamba abahanzi nitujye muri content zomore ibikomere bya societe nyarwanda zubaka societe nyarwanda nibindi byo kubyina byo birasanzwe ariko nitujye muri yo angre muri yo angre burende ari kintu rugiye kumubaza Nemvuze kuri ibyo bya Afrika ko ndi kuvuga ati uri muri babantu bata believing ariko hari ikintu gishashya cyavumburwa cyangwa we are in the generation yo jewe nemera ko ikintu gishashya cyavumburwa ariko si nemera uwakivumbuye nkuko nemera uwakibyaje umusaruro sinzi ni babyumvishe DJ mu aho ni sawa cyane noneho nanone wa muntu wakibyaje umusaruro icyo mwemereraho nuko agomba kumenya ko hari uwakivumbuye so bose bagahuza imbaraga ubu nta kintu kikivumburwa nyine tugomba kuvuga kubibyaza yeah we are learning ku byabaye kuko iyo umuntu avuze ukuri kwinshi arakuzira ariko bariya bose bavuga foroga ko nimbicaza nzababwira urenganya undi aho ikindi kibazo nuhe muhanzi ubona mwakorana nyine bijyanye n'uburyo bwo gukora muri kira kirimi cyo kunkoma amahavu ubundi uwo twari gukorana yarahemutse uwo ninde ntabwo namuvuga medaridise ahubwo nicyo kintu mbwira abandi bose nari ahantu ndirimba umuntu ukomeye arambwira utari ko ndagushaka ariko uzace kuri runaka kugira ngo ungereho uwo runaka bibonye ko n'uwo muntu mpamagaye hari nawe batarahura baganira arankwepa oya namaze imyaka 2 Kigali muhamagara atitaba telefone uwo niwe twashoboraga gukora n'indirimbo nahise nadubuta system ivuga ngo nta muntu nkeneye gukorana nawe kamara ahubwo nkorana nawe wari we wese apfa kuba afite ibyo nawe akora dushobora kubi developa bikabyara ikintu kinini umuhanzi rero unyumva wivuga ngo uzakorana n'umuhanzi runaka ngo ukomeye ngo n'indirimbo zawe zizamenyekana no muri beshya korana no wari wese apfa kuba aririmba none se tuvuga urugero umuntu ejo bundi campaign ishize nihe ndirimbo wavuga yabaye nziza kuruta azaba kubita azabatsinda wari umuzi se wapi bigera se yabaye nziza nayo ah rekana ashaza abatsinda niyo ndirimbo y'amatora iyo rero azabatsinda bro urugero uzuko mba ndyamye ninjuro nkata numva azabatsinda urugo n'urugero rworoshye ni hahandi ubu uri umucuruzi washaka kuinvestinga ukavuga ngo rekana ifatikanye na babu kubera ko afite amafaranga no ifatikanye n'umuntu kubera kuzi ko hari cyo mwafatikanya kigashoboka yego nisawa cyane ngira ngo n'igihe kiba cyagiye Brenda ngira ngo twanasoreza hanga kubera ko na time biri kwirukanka ariko dushimire Marshal Ujeku ni umuhanzi afite indirimbo zigiye zitandukanye YouTube channel yitwa Marshal Ujeku kandi afite na company ya Mashorio Estate igurisha ibibanza n'amazu n'ibindi byo bitandukanye nayo mwayigana ni umuntu wacu cyane kubera ko abarizwa muri Uganda turimo twababwiye amakuru menshi twababwiye yuko Mr Nice agiye gutaramira mu Rwanda mu gitaramo cy'ubuntu hanyuma kandi tubwira yuko Miss Aurore aherutse gusezera gukora ibirori bisezera ubukumi cyane ko yitegura kurushinga byabaye kuri tariki 27 z'ukwezi kwa 7 kandi tubwira yuko dore mugo yaherekejwe bwa nyuma n'inshuti ndetse n'umuryango hari n'andi makuru Brenda yatubwiye ngira ngo ego kavuze ko mu Rwanda imyenda ya motions yakozwe n'umuntu bita
nyiri motions kizigenza rero mu mikino wa basketball LeBron James yagize icyo bivuga avuga ko iri myenda ari myenda myiza cyane ama dramati na mugenzi we Fernando bari hawe ibihembo muri Buja Music Award 2024 ama rero muri Kenya na ko muri Nigeria naho hatangiye kuba imyigaragambyo ndetse n'andi makuru menshi cyane agiye atandukanye ushaka gukomeza gukurikira makuru wajya kuri The Trace Life website ni sawa cyane ubwo twebwe dusoreje ahangaha gahunda za Isibo TV ziye gukomeza ariko mbibutse kushaka amafoto meza ni muri studio ni muri etage yo kwanda magi mu mugi muri etage ya mbere mwabakurikira ku mbuga nkoranyambaga zabo ni DD Studio One Chimire DJ Mona ekipe technique ya dufashe ntse na Brenda subire ku munsi wo kwa kane blessings Don't Choose Live.